Bibiliya yera itangiriro igice cya 30 abaja babyarana na Yakobo. Rasheli abonye yuko atabyaranye na Yakobo agirira mukuru we ishyari abwira Yakobo ati nta bana nutabampa simbaho. Rasheli yikongereza uburakari bwa Yakobo aramubaza ati ndi mu cyimbo cy'Imana se ko ariyo yakwimye imbuto iva mu nda yawe? Aramusubiza ati dore umuja wanjye biruha umugira inshoreke kugira ngo abyarire ku mavi yanjye nanjye mbonera urubyaro kuri we. Amushyingira biruha umuja we, Yakobo amugira inshoreke. Biruha asama inda abyarana na Yakobo umuhungu. Rasheli aravuga ati Imana inciriye urubanza ndatsinda kandi inyumviye impa umuhungu, nicyo cyatumye amwita Dani. Biruha umuja wa Rasheli asama indi nda abyarana na Yakobo umuhungu wa kabiri. Rasheli aravuga ati nkiranije mwene data gukirana gukabije ndamutsinda, amwita Nafutali. Leya abonye yuko yarekeye aho kubyara yenda Zirupa umuja we amushyingira Yakobo. Zirupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu. Leya aravuga ati mbonye umugisha, amwita Gadi. Zirupa umuja wa Leya abyarana na Yakobo umuhungu wa kabiri. Leya aravuga ati ndahiriwe kuko abakobwa bazanyita umunyehirwe, amwita Asheri. Mu isarura ry'ingano Rubeni ajya mu gasozi abona amadudayimu ayazanira nyina Leya. Rasheli abwira Leya ati ndakwinginze mpa ku madudayimu y'umwana wawe. Nawe aramusubiza ati kuntwara umugabo biroroheje, none urashaka kuntwara n'amadudayimu y'umwana wanjye? Rasheli aramusubiza ati none iri joro arakurarira numpa amadudayimu y'umwana wawe. Yakobo nimugoroba ava mu rwuri, Leya arasohoka aramusanganira aramubwira ati ukwiriye kundarira kuko ntanze amadudayimu y'umwana wanjyeho ibihembo. Amurarira iryo joro. Imana yumvira Leya asama inda abyarana na Yakobo umuhungu wa gatanu. Leya aravuga ati Imana impaye ibihembo kuko nashyingiye umugabo wanjye umuja wanjye, amwita Isakari. Leya asama indi nda abyarana na Yakobo umuhungu wa gatandatu. Leya aravuga ati Imana impaye impano nziza, noneho umugabo wanjye azabana nanjye kuko twabyaranye abahungu batandatu, amwita Zebuloni. Hanyuma abyara umukobwa amwita Dina. Rasheli abyara Yosefu. Imana yibuka Rasheli iramwumvira izibura inda ye. Asama inda abyara umuhungu ati Imana inkuyeho igitutsi, amwita Yosefu. Ati Uwiteka anyongera undi muhungu. Yakobo ashaka gusubirayo. Nuko Rasheli amaze kubyara Yosefu, Yakobo abwira Labani ati nsezerera ngende njye iwacu mu gihugu cyacu, abagore banjye n'abana banjye nagutenderagaho nigendere kuko uzi gutenda nagutenzeho. Labani aramubwira ati icyampa nkakugiriraho umugisha kuko nahanuye yuko ari ku bwawe Uwiteka yampereye umugisha. Ati nca ibihembo nzaguha nzajya mbitanga. Aramusubiza ati uzi uko nagutenzeho kandi uko amatungo yawe yabaye nyaragira, kuko ayo wari ufite ntaraza yari make, none yarororotse aba menshi cyane. Uwiteka yaguhaye umugisha aho naganaga hose, none nzabona ryari bitungisha urwanjye rugo. Aramubaza ati nzaguhemba iki? Yakobo aramusubiza ati ntacyo uzampemba, ahubwo nunkorera iki nzongera nkuragirira umukumbi nkurinde. Uyu munsi ndaca mu mukumbi wawe wose nkuremo intama z'ubugondo zose n'iz'ibitobo zose n'intama z'ibikara zose n'ihene z'ibitobo n'iz'ubugondo. Izimeze zityo zizaba ibihembo byanjye, gukiranuka kwanjye kuzamburanira gutya. Hanyuma nuza kwitegereza ibihembo byanjye biri imbere yawe, ihene yose itari ubugondo cyangwa igitobo n'intama yose itari igikara nizimbonekaho uzazita inyibano. Labani aramusubiza ati nkunze ko byaba bityo. Nuko uwo munsi arobanura amapfizi y'ihene y'ibihuga n'inyagazi z'ubugondo n'iz'ibitobo zose. Ihene yose ifite ibara ry'umweru n'intama z'ibikara zose aziha abahungu be. Hagati yabo na Yakobo ahashyira urugendo rw'iminsi 3. Yakobo aragira imikumbi ya Labani isigaye. Yakobo yenda uduti tw'imirebeni tubisi n'utw'imiruzi n'utw'imyarumoni, adushishuraho amabara maremare asa n'imisengo agaragaza umweru wo kuri two. Ashyira uduti yashishuye ku bibumbiro byo ku mabuga aho imikumbi iri bunywere. Zarindaga uko zije kunywa. Imikumbi yarindiraga imbere y'utwo duti zikabyara iz'ibihuga n'iz'ubugondo n'iz'ibitobo. Yakobo akarobanura izivutse akerekeranya izo mu mukumbi wa Labani n'iz'ibihuga n'iz'ibikara, agashyira imikumbi y'ukwayo ntayiteranye n'iya Labani.
kandi uko inziza zo mu mukumbi zirinze, Yakobo yashyiraga twa duti ku bibumbiro imbere y'umukumbi kugira ngo zitegere hagati yatwo, ariko zaba mbi ntadushyireho, bituma imbi zibiza Labani, inziza zikabiza Yakobo. Uwo mugabo agwiza ubutunzi cyane, agira imikumbi myinshi n'abaja n'abagaragu n'ingamiya n'indogobe.